abantu birirwa banuka dukorana ikiganiro bakantuka isibye ko njye ntabwo bimangayikishije ahubwo bariya abantu buriya mbareze barumva yuko kubera bagenda bakabwira ariko ngo ntabwo bari babizi bababarira ntabwo ari bishoboka so ubu none ndababwira neza stop that habit it's bad sabareka abanyarwanda niyo bakirimwo kwiga kuvuga discussing umuntu avuga undi akamusubiza ayo ni amahirwe twazaniwe na social media iyo umuntu ananiwe gutekereza hari ibintu birakora anyura mu nzira yoroshye iya mbere gucira undi urubanza icya kabiri ni ugutukana ni Robert Mugabe turi kuganira ni umunyamategeko n'umunyamakuru kandi n'umuntu ukunda gukoresha cyane imbuga nkoranyambaga reka nibutse abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga Twitter Facebook ibiki byose YouTube bakita amazina atariyo batekereza ko barimo kwihisha isi ikoranabuhanga naho kwihisha hari Robo wisinjana mu ngingo nifuza ko tuganiraho isi ikoranabuhanga yes nagabura uko kwihisha bogahari hanyuma rero muri isi ikoranabuhanga nko bivuze wabonye ibigo bya Amerika byose hafi ya byose by'ubucuruzi banakubikiye n'umuriro Amerika ikabishinja Uburusiya na hacking hari story ngira ngo mutakurikiye isize bavuye banze itarabashishikaje hamaze igihe hari ikibazo kuri White House muri Amerika mu biro bya president hari ikibazo ko abashinyaye babiri barahagera bagashenyerara bakarwara ibintu by'ibiheri so baratekereza ko certain technology yenda igerageza kwiba amabanga yabo kuri telefone abandi bagatekereza ko ari ikindi gitero kitazwi FBI rirakurikirana ibyo bintu urumva n'izindi nzego z'ubutasi ariko icyo kibazo ntabwo bakizi bamwe bavuga ko mbega baraspeculate barabera ikibazo ko gihari akagira atyo akumva nkaho umuriro umukubise gashenyerara akazana n'ibiheri iyo ndwara yabayobeye kandi unyuze imbere ya White House kandi irakubita abasirikare kandi baba generali bakomeye ntabwo ari buri muntu wese iyo si ikoranabuhanga nta muntu uri safe nawe ntibazakubeshye uyu munsi ngiye mwamaye ikiganiro ngo kubera ko nasohotse kuri Texas hari abandi bafite izindi zititwa Texas ahubwo nobody's yewe nabari abantu bo kuri YouTube kuri Twitter no kuri Facebook bita yandi mazina nta nubwo byo byasaba Texas biriyo byo anybody ufite just little skills muri technology amenye amazina yawe y'ukuri nawe uherereye kuko nka Gmail nka Google umuntu wese utunze smartphone ukoresha Google ifata your location your location ibiriho naho wayiswitchinga off Google irayikoresha ikabiriho yubizi kandi yubajije irabikwereka aho uri kandi utiri gushyiraho GPS ikindi izi phone zigize za smartphone n'aya makamera anybody can hack it, record you and even take a video bitamusabye Texas reka aho Texas iyo ahibera kaga ibyo ngibyo biroroshye kubihakinga nkahiteka picture nkumva n'ibiganiro ibyo wakoranye n'umuntu biki ufite little knowledge in IT and telecommunication ariko ikigoye ano ma apps ya communication like WhatsApp, like Signal, like Telegram, like biki of course jewe niba diyo Texas nyifite nta kintu bimaze kuba nzifite nta kintu bimaze mbese nk'uko
ni nko kwambara imyenda myinshi uri bunyure kuri sikaneri sikaninga amagufwa. So nobody, people should not bareke kwiyita muserevye bikinyiro impyisi agapeti gakonje agapeti gakonje ngo umumotari w'icyaka ngo bakavuga ibyo bishakiye binyuranyije n'amategeko yo mu Rwanda, and they think that they are okay. No, they are not. They need to be worried. I have a message for them. Bwira bariya abantu bariya bita gutyo bakora ibintu binyuranyije n'amategeko. I'm not threatening. Cye ntabwo ndi RIB. Jewe gusa ndijwe ry'urangurura mu butayu babwira ngo bagorore inzira n'utuyira. Banze RIB izajye bahamagara. Kandi RIB imaze igihe bicamo amarenga. Abantu nk'aba mwitonde. Umuvugizi wa RIB mu kiganiro twagiranye aho yavuze ati abantu bumva ngo yes. Ati abantu bumva ngo muri gutwika mwitonde. Ariko nawe natuze hashye. Natuze abantu batwike. Ariko nanone byo gutwika buryo bunyuranyije n'amategeko. Cyane cyane ko dufite amategeko abivugaho cyane. Buriya dufite amategeko kubwanjye sinyishimiye ko ameze kuriya. Ameze gute? Dufite amategeko menshi cyane areba ubuzima bwose buryo nta kintu kitari icyaha. Ariko icyo ntabwo ari ikibazo cya RIB, nubwo ari ikibazo cy'abandi bubahiriza amategeko, nubwo ari ikibazo kireba inkiko, ikibazo kireba inteko, kuko nibo nshinga amategeko. Robert, icyo twigeze kuvuga ubushize tuvuga ku bintu by'abantu bamwe na bamwe batazi amategeko, kandi habamo ihame rivuga ngo ku utazi itegeko ntabwo ushobora kugira urwitwazo rwo kudahanwa. Iyo ugiye kureba abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, amakuru mfite nuko abantu benshi bagiye muri RIB kwisobanura ko yatukanye kuri comment kuri YouTube ko RIB gibahamagara. Hari amakuru mfite ko arabahamagaye. Abenshi ngo usanga bavuga mutore ntabwo twatuzi ko ari icyaha. Okay, ibyo RIB nayo yabyoroshyamo kugira ngo babagire inama, ariko nanjye ndayibagiriye. Abantu birirwa banuka dukorana ikiganiro bakantuka. Isibye ko jye ntabwo bimangayikishije. Ahubwo bariya abantu buriya mbareze barumva yuko kubera bagenda bakabwira RIB ngo ntabwo bari babizi bababarira. Ntabwo ari bishoboka. So ubu ndiho ndababwira neza, stop that habit, it's bad. Zabareka cyane cyane ko muri iyi minsi isigaye nta mwanya mfite, I mean nta bintu byinshi mfite byo gukora, so mfite umwanya wo kurega abantu. So should babace n'indishyi mbonemo n'amafaranga meza yo kugira ikintu nkora gifatika. Nkubaka ngira ngo bakitangaza amakuru ryanjye cyane. Urabona ukurikije uburyo bintu byo gutukana kuri Twitter cyane byabaye byinshi, bafunze cyangwa se bagiye mu nkiko, gereza nzatazuzura. Umuco wo gutukana cyane kuri Twitter, Facebook. Ntabwo bafunga. No mufunze usaba umucamanza akabahereza igihano simbura gifungo. Ahubwo ibanga aho riri nihe indishyi z'akababaro. Mukubita indishyi z'akababaro tugateza inzu yawe n'isambu yawe kubera comment washyize kuri YouTube. Kubera comment warangiza nabo bagufunga iminsi 3 bakakurekura. Abahesha b'inkiko nibagekora ibintu bisigaye bikoreshwa direct kuri online, kubera ko amakuru yawe yose buri cyo utunze cyose kiba kigaragara. Yasi ikoranabuhanga twavugaga. Yasi ikoranabuhanga. Icyo utunze cyose, niba ari akamodoka, niba ari moto, niba ari inzu ufite ahantu hose, pfa kuba yanditswe ufite icyangombwa hawe na leta. Uri mu ikoranabuhanga. So iyo utsinzwe urubanza bakaguca indishyi ukavuga ngo urazibuze, kandi bikorerwa ku ikoranabuhanga leta rireba imitungo yawe ikavuga turagurisha iki n'iki. Kakigurisha bakamumerezamo ayanjye
wowe ukagenda ukaririra mu myotsi. Si ngombwa ko bagufunga igihe kinini, nta n'imyaka 5 iba ikenewe nka biriya bya ba Karangwa nabonye. 5 years is not necessary. Winjira muri civil ukaregera indishyi, ukaregera indishyi, umuntu agasubira iwabo guhinga. inzu wari ufite igatezwa cyamunara kubera wanditse kuri Twitter cyangwa Facebook, kubera ubudisipurine. Nuko mutabivuga rega, ubudisipurine erega biriya byo gutukana n'ubudisipurine abantu benshi mbona wagira ngo nta muco bafite. I don't know. Ntabwo meze nk'abandi bose ngo ndi wa muntu wakoresha ikiganiro ngo uhagarara nambare karuvate n'anyeganyega ngo mvuge disikuru. I'm not a politician and ndisanzura ngira uko mfata baturiya ngo mbona buriya yigira kuriya yasinze cyangwa murumo. Ibyo bigambo nongera kubivuga ndakurega. Ese uri gujya utekereza ko nkwiye kubaho nk'uko ubayeho? Ikindi niba udakunda ibitekerezo byanjye wabyihoreye. Akenshi usanga ubivuga gutyo agutuka wumva yanabikurikiye kuko wumva akoresha icyo yumvise bavuze. Of course. Afatamo kamwe akakamanipira akaba kakoresha. Ariko urumva buri muntu utukana ntabwo ntukamurenganye. Ndi discipline ariko ubwo tuba tumurebye duhereye hanze. Ariko mu by'ukuri nawe abarimo gutaka, abarimo gutabaza, aba yiyambuye, abakweretse ubusabwe. Nta muntu utanga icyo adafite. Nobody. Ntibazakubeshye. Bibiliya iravuga ngo buri muntu wese atanga ubutunzi bwe abukuye mu byiza afite. Therefore ntabwo watanga ikintu udafite mu butunzi bwawe, mu bubiko bwawe udafite. Ntabwo ushobora kugira ikinyabupfura utawe ukiri umwana. Hari akantu bisa bavuga ngo ikinyabupfura ni nk'imibare umuntu ushobora kukiga ukuze. Amategeko ntabwo akwigisha ikinyabupfura. Amategeko aragufunga akakumvisha isi nyine, amategeko aragukanda igonganye nayo. Isi yonyine igatangira kukwigisha kuko wanze kumvira ababyeyi, isi none kakumvisha. Kandi iyo gukanze mu by'ukuri ntabwo ushaka kukurekura utumvise. Buriya nicyo nkundira isi. Uridegembya ariko yigufashe ikagukanda ntabwo ushobora gusohokayo nta somo. Kandi si ngombwa gereza. Hari ubwo igukandira ukaba ufite amashuri ukaba wujuje iki ariko ukabura akazi. Ikagukandiraho kandi iyo situation nk'iyo yaje ntabwo ikurekura itaguhaye isomo. Robert, ko mu Rwanda cyane isomo ryo kwicisha bugufi, isomo ryo kubaha abandi, isomo ryo kumva ko ukeneye abandi nk'uko nabo bagukeneye, isomo ryo kumva yuko ineza, gukora ineza ari inshingano zawe, nta kintu wungukira mu gukora inabi. Abantu benshi bakunze kuvuga muri iyi minsi yuko abanyarwanda bafite ikintu cy'ubuhezanguni gituma Robert Mugabe uyu munsi tuganiriye utumva ibintu kimwe na Robert ahitamo kumutuka. Undi ejo yaza uvuga ibitandukanye n'ibya Robert, umwe ejo yarashimye ngo Robert afite ibitekerezo byiza agaruka tuka wa wundi. Icyo kintu niyo discipline ubihuza gute? Ariko urumva narabivuze ubushize, abanyarwanda niyo bakirimwo kwiga kuvuga. Discussing aho umuntu avuga undi akamusubiza. Ayo ni amahirwe twazaniwe na social media tutari dufite. Uzi iki ni igihugu cyategetswe n'ubwami, kiva mu bwami kinjira muri za repubulika nazo zigenda zikora nk'ubwami. Usibye ko hahindutse izina gusa, ariko abaperezida ni nk'abami, ni abami. Niyo urebye ukuntu bitwara n'ibiki n'uko babayeho, ni abami. Abaturage rero kuvuga niyo bakibitangira cyane discussion
noneho cyane cyane ko social media yabaye imbaraga zo kuvuga batagaragara ku maso, so bituma bashaka noneho umuntu yigaragaza uko ubwambure bwe bw'ubusa bwose, kubera ko atekereza ko batamureba ku isura iki. Ariko n'ikindi kintu nshaka kukubwira cyo ntekereza kinakomeye, as social media itarimo kuduhereza tools za communication, we need to be careful on what we communicate. We need to be careful in terms of the content and how we give it. Ariko nsubiye kuri cya kindi cya mbere cyo kuvuga ko abanyarwanda niyo bakiga kwisanzura, social media yabafashijemo, ariko baracyafite imijinya, baracyarakaye. Bamwe baganira kabiri gatatu badasubiye mu mateka yabo barakaranyijemo, abandi ntibabura utuntu two gucyururana. Usibye ko n'abanyarwanda benshi buriya ni abaturage, they are peasants. Abanyarwanda benshi they are peasants. Nabo ubona mu mujyi abantu ntabwo ari abasirimu b'umujyi biba bigiyeme ejo bundi, they are peasants, les paysans. Abanyarwanda benshi ni abaturage. Uko umuntu atukana Nyamasheke no kuri Facebook n'ibyakora, and bafite amateka y'ubukene. Haba umuntu afite frustration z'ubukene, afite frustration z'ibindi byose, gutukana biramworohera kuko aba yabuildinze anger. So muri uko kubuilding umujinya kugira ngo umenye uko usohora, biragoye ko usohora neza ugishonje. Sajya ureba abasore benshi bamwe bakakubeshya ngo bakubwire ngo yenda ubwoko bwabo ngo ni abantu bato bato, akabenshi usanga amatama yaraguyemo, arashonje. Ukagutukana twabishakira wenda se muri mu bukene. Abantu benshi baranagwingiye ntabwo bakoze neza, baragwingiye. Userebe imibare ya Stanton irebe, iri hejuru cyane. Ariko wese utekereza ko Stanton itangiye none ku butegetsi bwa Kagame? Oya, Stanton ya kera no mu muco abantu baragwingira, so bagwingira no mu bitekerezo. Icyoroshye no guca iyo umuntu ananiwe gutekereza, hari ibintu birakora, anyura mu nzira yoroshye. Iya mbere, gucira undi urubanza, judging. Icya kabiri ni ugutukana, kuko izo ni shortcut zo kudatekereza. Ibyo ni ibintu bidasaba gutekereza, kuko genda kureba twavugana kabiri nkavuga Theo n'uyu. Iyo wajyagize umuntu ukamushyira mu gatebo, iyo ni inzira yoroshye, ariko kuko wahanze gutekereza, capacity bayakurangiranye. Uhaye igitekerezo ndakunenze aho kugira ngo wumve icyo munenze, ucyakire ucyumve neza, cyangwa challenging uyisuvuga ngo ndo kwa kanaka, akavuga so na sogokuru na nyoko naho yagiye gusaba amavuta y'itara. N'ubuturage n'ukugwingira, baragwingiye, benshi baragwingiye. Urabona ari abagabo, ari abakobwa basa neza, ari abagore, ariko mu bwana bwabo imyaka 3 ya mbere, imyaka 3 ya mbere urahize ayindi amenesante. Ntabwo barageze neza, nikubeshye, ntabwo barageze neza, ntabwo baragenze neza. Nose utekereza yuko twananiwe football, tunanirwa volley, tunanirwa basket? Stanton is involved. Umwanzuro wabyo uzaba uhe? Uko tuzagenda tugira ubukungu buke buzamutsemo, abantu bazajya bakura neza, umwana yavuke neza, kibuze ubona uhera niyo mibara yumve n'ibiki base na discussion ishoboke. Ariko n'ikindi, society nayo izagenda evolving.
ikindi harya nakubwiraga kuri siporo, urabona iriya siporo izageza ayishoboke, ariko biragoye gufata umuntu wagize ikibazo cyo kugwingira mu bwana bwe, yakura noneho akajya mu mafaranga, iyo ageze mu mafaranga akagerageza no kwambara neza no kuba umusirimu, hari ibintu adakora, kapasite iba adafite, ariko n'uburyo yitwara muri ubwo bukire bwe abwitwaramo nabi kubera ko bagifite amateka. Niyo mpamvu benshi tugira abantu vorishi, ugasanga niyo akigera ku mafaranga akuze atangiye kurya ibyo atajyaga arya, akarwara amadiyabete, amasukari akazamuka hamwe na puresha n'umuvuduko w'amaraso. Icyo rero ni ikibazo. Ibyo byose ni ibintu bizagenda birangira, ariko hariho n'ikindi kibazo. Uzi ko muri school system, education system yo mu Rwanda sinjye mbona debates zihagije, n'abantu bakora debates ubona gasa nkaho ari aka movement gatoya, ari initiative y'ishuri runaka, ntabwo ari initiative iri mu rwego rw'igihugu. Nize amategeko nyigira yereka Université Libre de Kigali, narangije lisansi maze gusohorwa inshuro 5 mu ishuri. Uzira iki? Kujya impaka. Urabona law, amategeko, ariko gusa icyiza rector na head of department barumvikanaga yuko ibintu ndimo kuvuga n'uburyo ndimo kwitwara nicyo cyerekezo leta ishaka, ko habaho debates no kuganira. Ntabwo ari ukuza ukatubwira nk'ariho ufite ukuri kose ukuye ku Mana, twebwe dushinzwe kuvuga Yesu atwandika hatuburoka mu mutwe. Oya. So education system must change. Abantu bagomba kwiga kuganira, kandi n'abakuze bashobora kubyiga. People need to learn to talk. Kwakira yuko niba batavugana bazarwana. Kwakira ko umuntu uvuga ibintu uko utabyumva cyangwa se utekereza. Kumenya kuganira bya mbere. N'ujya ubona biriya bakora mu misango. Yego. Basa nk'abaterana amagambo n'undi bacengana amagambo. Biriya bintu byabaga mu bitaramo bisanzwe bya Kinyarwanda. Mbese mu rugo ku rugo byarabaga, ariko byigishaga iki? Byigishaga kumenya gufindura ibintu. Niyo mpamvu hazagamo ibintu by'ibisigo n'amahurizo n'ibisakuzo. Icya kabiri, ukamenya kwakira imyumvire y'undi muntu kandi ukayubaha. Robert, dusoza ikiganiro, umuntu akwitabaje ni umusore cyangwa ni inkumi nk'umunyamategeko kandi ukoresha imbuga nkoranyambaga, nzazitwareho gute? Nge nkora gute? Nge nsuzanya n'abantu gute? Nge ntanga ibitekerezo gute ku mbuga nkoranyambaga bitazambyarira amazi nk'ibisusa nk'uko Abanyarwanda bakunda kubivuga? Okay, be yourself. Buriwe, gira ikinyabupfura, andika ijambo ushobora gusubiramo. Si byoroshye. Niba unafite ya konti itari mu mazina yawe, wumve ko ibintu wanditse still naho iyo konti itanditseho Mugabe wariyise n'urugero wariyise Zukira, still andika ibintu ushobora kuzasubiramo kuko turakubona. We see you. Nivuga we see you, the whole world sees you. Kuko ubu ngubu urumva tekinoloji iri maboko y'abantu, and niba ari ikintu kitari safe cya mbere kitabitswe ibanga ni tekinoloji. Uzayiveho, andika ikintu ushobora gusubiramo. Ikindi kiri ikinyabupfura b'umuntu. Ikindi cyumenya kwishyira mu mwanya wa mugenzi wawe.
Robert ka gira be kind to each other, be kind to each other. Yeah, and don't be selfish. Tekereza kuri mugenzi wawe ugiye gusubiza mbere yuko wowe umusubiza. Mutekereza. Reka rero nshimire Robert Mugabe Murakoze cyane baduhaye ndetse n'ibitekerezo byiza badusangije. Thank you. Ushobora gusanga hari umuntu ushobora kuba urokoye wenda ari kuzakora ibintu nk'ibi akatanga ya mane cyangwa akajya mageragere, ariko biba ari byiza ko nta nubwo nshyigikiye kujyana abantu mageragere. Mukubite muri amande. Atagiye azabu agurisha imodoka n'ikibaza cye. Azamenye yuko isi ari gutya ikosora. So reka nshimire nawe bakuri iki kiganiro, nshimire kandi abazumbahiriza ibyo Mugabe yavuze, niba mutuke kuri iki kiganiro atazabajyana mu nkiko. Muduhe ibitekerezo, muduhe inyunganizi. Ese ibintu bya social media gutukana, ubuheza nguni, kwatakana bikwiye gukosoka gute? Ariko ubuheza nguni harimo ikibazo nuko utabimbajijeho. Hari kenshi ubuheza nguni bushingiye kuri politike y'ubuheza nguni. Ubuheza nguni bwinshi bushingiye kuri politike y'ubuheza nguni, us against them. Ntabwo ari byo, biriya bintu bigomba guhagarara. Politike yo kuvuga ngo twe duhanganye nabo igomba guhagarara. Nta munyarwanda uhanganye n'undi uhari. So ubwo ababyumva nyine badukurikiye nabo babyumvise. Robert Mugabe ndagushimiye, ibihe byiza. Urakoze.